uri kubura umuntu wagutabara ariko je kukubwira ngo Imana ariyo buhungiro bwa niwe mufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba niyo mufasha utabura kuboneka mu ntambara z'ubudaca niwe mufasha utabura kuboneka mu byago bikugose niwe mufasha utabura kuboneka udafite wakurengera manje kandi n'ukwiriye gutinya nubwo wano gwoswe ni nambara nubwo wano gwoswe n'amakuba menshi Mwami w'abami Mana y'amahoro twongeye kugushima twongeye kuguhimbaza twongeye kuvuga gukomera kwawe twongeye kuvuga inesi utugirira twongeye kuvuga ubutware tugirira twongeye kuvuga uburinzi bwawe bukomeye warakoze kurinda ababyeyi warakoze kurinda abagabo warakoze kurinda abasore warakoze kurinda abana batoya warakoze kurinda buri muntu wese mwami uri hantu ajya atandukanye n'uburinzi bukomeye n'inesa yawe ikomeye n'ubutware bukomeye n'ubushobozi bukomeye wakoze by'ubutware ku buzima bwacu wakoze by'ubutware ku buzima bw'abera wakoze by'ubutware ku buzima bw'abanyamasengesho wakoze by'ubutware ku buzima bw'abakubaha ukuri Imana ishoboye byose himbazwa nyakubaha himbazwa umwami w'abami kubwo ineza n'urukundo tugirira kubwo ineza yawe Imana kubwo kutwitangira kubwo kwemera kwitanga ukamena amaraso yawe kugira ngo abanyabyaha tubashe kubona agakiza kugira ngo abandi twari kure y'isezerano tubashe kubona ubwiza bwawe ndetse n'ubuhanga bwawe ndetse n'agakiza gakomoka mu kwizera maraso yawe Yesu Kristo wamenye igurugata ku musaraba umugisha umuntu wese ugiye kumvira ijambo rimugira agaciro kandi ribashe kubana nawe mbuzima bw'umwuka imukomeze mu rugendo yatangiye nutarakirwa kizwe kubw'amaraso yawe bisenze mfite icyizere ko uri Imana ibikoze bizina rya Yesu Kristo amen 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 muri amahoro abandi reka mvuge ngo mwiriwe abandi mwaramutse ndanezerewe kuza iruhande rwanyu ndanezerewe kubwa aka kanya keza tugize ko kongera kuvuga gukomera kw'Imana hari yashize akanya ndetse n'igihe ariko Imana ikomeje kongera kungarura iruhande rwawe kugira ngo dukomeze tuvuge gukomera kw'Imana Imana yakoze iby'ubutwari kuba yarakuzigamye kuba yarakurinze kuba nayo ugihumeka n'ibyishimwe bikomeye Imana yakoze rero reka dufatikanye dusome amagambo y'Imana uyu munsi n'ubundi tuzakusengeramo kuko turi mu bihe byiza byo gusengera mu ijambo ry'Imana reading and praying kuba mu buzima busoma ijambo ry'Imana ariko ukanarisengeramo ni ibintu by'agaciro rero dukomeje uyu mwanya mwiza tujye gusoma amagambo y'Imana ari muri Zaburi ya 46 ku murongo waho wa mbere turageza ku murongo waho wa kane wonyine ijambo yatubwiye ngo Imana niyo buhungiro bwacu n'imbaraga zacu n'umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba uri cyo gituma tutazatinya na isi yahinduka naho imisozi yakurwa hayo ikajya imuhengeri n'amazi yahorera akibirindura na imisozi yatigiswa no kwihinduriza kwayo Imana ishimwe cyane nje kukubwira ngo Imana niyo buhungiro bwawe n'umufasha burya utabura kuboneka mu byago no mu makuba Imana niyo buhungiro bwawe Imana niyo mbaraga zawe Imana niyo ukwiye kwikomezaho Imana niyo ukwiye kubana nayo Imana niyo ukwiye kubwira umutima wawe ndetse n'ibyiringiro byawe bikaba mu buzima bwo kwizera Imana izamera tubwiye ngo burya Imana niyo buhungiro bwacu ngo n'umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba izina ry'Uwiteka Imana nirishimwe cyane noneho ku murongo wa gata ngo nicyo gituma tutazatinya naho isi yahinduka naho imisozi yakurwa hayo ikajya imuhenge mu kindi kinyarwanda gukomera no ku munsi mubi gukomera bakwirukana mu nzu gukomera udafite akazi gukomera ufite akazi gukomera urwaye gukomera ufite ababyeyi gukomera utabafite gukomera abantu bagukunda gukomera batagukunda gukomera bakwanga gukomera bakuroga gukomera batakuroga gukomera ubutunzi ufite gukomera bwagushizo gukomera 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 kubaho mu buzima bwiringira Imana Imana ishimwe cyane jya mbere atubwiye ngo saho gusa ngo naho
isi cyangwa nawo masi yahorera cyane akibirindura naho imisozi yategetswa no kwibirindura kwawe mu kindi kinyarwanda hari umuntu aba mu buzima abona imisozi igiye kumwibirinduraho imisozi igiranwa n'ibigeragezo imisozi igiranwa no kubura epfo na rugo imisozi igiranwa n'ubushomeri imisozi yageranwa no kubura akazi imisozi yageranwa no kubura ibyiringiro imisozi yageranwa n'uburwayi bwato nato imisozi yageranwa no guhora mu byaha imisozi yageranwa n'intambara z'ubudaca ariko Imana iratubwiye ngo dukwiriye kuvuga ngo Imana niyo buhungiro bwanjye niyo buhungiro bwanjye Numufasha Imana shi utabura kuboneka mu byakora mu kuba nje kubwira ngo baha mu buzima wiringira ku Imana ariyo mufasha wa utabura kuboneka mu byakora mu kuba iyi Imana tujya tuyihamagara tudafite uwaturengera Imana ikaturengera Imana tujya tuyihamagara tudafite uwo twatakira iyo twayitakira Imana ikadutabara Imana ishimwe cyane iri jambo riranejeje niyo buhungiro mbega ni ukwigira nk'umwami mu buzima bwawe jambo riyame ngo nimusenga mujye gusenga ati data watwese uri mu ijuru zina rya byubahwe ubwami bwe buse ibyo ushaka bimwe isi ukuba mu ijuru mu kimwe kinyarwanda iyo uri mu buzima bwiringira Imana iyo uri mu buzima ufite Imana nk'umutabazi muri wowe Imana ikurengera no makuba Imana ikurengera no bihe bikomeye Imana ikurengera no bihe udafite wakwitaho ndagira nkumenyesha inshuti yanjye ibigeragezo uri gucamo intambara uri gucamo amakuru uri gucamo uri kubura umuntu wagutabara ariko nje kukubwira ngo Imana niyo buhungiro bwawe niwe mufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba niyo mufasha utabura kuboneka mu ntambara z'ubudaca niwe mufasha utabura kuboneka mu byago bikugose niwe mufasha utabura kuboneka udafite uwakurengera Imana ishimwe kandi ntukwiriye gutinya nubwo nugoswe n'intambara nubwo nugoswe n'amakuba menshi nubwo nugoswe n'ibibazo byinshi ariko ntukwiriye gutinya na gato Imana ishimwe cyane kandi ikintu dukundiye Imana iboneka mu byago no mu makuba iboneka wabuze ababyeyi ikaboneka ubafite Imana ishimwe Imana niyo buhungiro bwawe niwe mufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba esho niho hari umuntu wanyarekiye ari kumbwira ngo ndi kubona kuba kwanjye nta byiringiro ngifite ngo ku buryo ndi kumvana na kiyahura ndamubaza ngo byagenze bite arambwira ngo tuvugana maze icyumweru kubona icyo shyira mu nda bitoroshye ari kumbwira ngo mbese kubaho kwanjye bindutira nto gupfa arambwira ngo n'ukuri rukundo ndashonje meze nabi turaganira nza kumbwira ngo erega nibyo ubuzima uri kubona buri habi ariko ikora ikosa ryo kuyaka ubuzima nanjye kumwuka yarashoboze mu rukundo yishobojwe ariko ndagira nkumenyeshe ngo nibyo ushobora kubona promosiyo ukankurikirana nawe ufite wenda ibibazo bigiye bitandukanye ibibazo by'imibereho ibibazo by'ubuzima ibibazo by'uburwayi ibibazo by'intambara z'urudaca ariko Imana niyo mufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba Imana niyo yonyine ukwiriye kubaho mu buzima uyiringira kandi wamara kuyiringira ukaba mu buzima uvuga uti Kristo shoboza kubana na shoboza gukiranuka kandi jambo mu guteteka kwa kabiri igice cyaho cya mbere iyo yambwiye igice cya nako cya 28 niyo yambwiye ngo nugire umwete wo kumvira Uwiteka Imana yawe no kwitondera amategeko yawe Uwiteka Imana azagusubisha amahanga Uwiteka Imana azaguha umugisha Uwiteka Imana azabana nawe mu byago no makuba rero
gerageza kubaho mu buzima bwubahe Imana, uyubahe unayubahishe, nayo izakubahisha, nayo izakugira neza, nayo nabwo izaguta manishimwe. Neza ijambo rivuga ngo kwiringira Imana no mu bihe by'ibyago, kwiringira Imana no mu bihe bikomeye, kwiringira Imana no mu bihe wabuze wakwitaho, kwiringira Imana no mu byago, kwiringira Imana Imana ishimwe kugeza ku gupfa. Muri ibyo bisobanuro ngo umuntu wiringira Imana ntabwo ajya abura amahoro meza adashira, mu byishimo byose no mu byago byose biva mu rukundo rw'umwami wacu Yesu Kristo. Ariko wewe ushidikanya kwiringira ntabwo yahemukira umuntu yizera atyo. Imana ishimwe cyane. Ndanese wicare ku bw'uyu munsi icyamukabwira ibyari bikugoye, ibya bikuruje n'uganire nabyo, ubibwire ngo Imana niyo buhungiro bwacu kandi ni umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Imana ishimwe cyane. Ni umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba, mu byago byose wabucamo ni umufasha utabura kuboneka. Imana ihimbazwe cyane. Mu byago no mu makuba tuje gusenga Imana tubwire ngo Mana uri umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Naho isi yahinduka, naho amasi yahorera cyane, aya masi nagereje n'ibi bigeragezo n'intambara z'urudaca, ariko ntuzigere ureka Imana, ntuzigere wirengagiza gukura kw'Imana uvuge yuko Imana yagutaye. No, iringira Imana kuko ni umufasha utabura kuboneka. Imana ni ukuri ije kukuremera amashimwe, Imana ni ukuri ije kubana nawe, Imana ni ukuri ije gukura amarira yari ku ruhande rwawe, Imana ni ukuri ene ista wa labiri wa kita, Imana ije kugukiza indwara ufite, Imana ije gutanga agakiza, Imana ije kukubohora, Imana ije mu ruhande rwawe, Imana ije kukumara umubabaro, Imana ije kukurwanirira, Imana ije kukuzana uburinzi n'ubutwari ku buzima bwawe, ije kukuremera amahoro, ije kukuremera umutekano, ije kukuremera. Imana ishimwe. Yabivuze mwereka ni umufasha utabura kuboneka mu byago no makuba, ibyago uri gucamo, intambara uri gucamo, ngeze kugukura umutima se gutuma utibyiringiro, se gutuma ureka Imana, se gutuma uca imbaraga ndetse no kukwaguka muri ngo bigushiremo. No, ahubwo gerageza utangariza ibyo bibazo ubibwire ngo Imana ni umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba, witangariza izo ntambara uri gucamo, usibwire ngo Imana ni umufasha utabura kuboneka. Imana ishimwe cyane. Nyaboneka uwiteka Imana, turi mwaka kanya keza sendi yabadukurikiye bari hirya no hino, bari kumva ibyiringiro byatakaye, bari kumva imbaraga zashize, bari kumva nta mahoro bafite, bari kumva baremere umutima sabara tubwiye ngo Imana niyo buhungiro bwacu, ni umufasha utabura kuboneka mu byago no makuba. Ibyago banafite ni byinshi ariko nabasenye mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Imana nibaremere amahoro, nibaremere ibyishimo, abarwayi bakire, abarwaye kanseri, abarwaye imitwe, abarwaye mu nda, abarwaye hepatite, abarwaye ubuhumekero, abarwaye indwara z'urudaca bakimara kumvira ijambo, nibabohore mu izina rya Yesu, nibakire gukira, nibabone Imana, nibabone amahoro, nibabone umutekano. Samura tubwiye ngo Imana niyo buhungiro bwacu, ni umufasha utabura kuboneka mu byago no makuba, ndetse uri umurengezi kuri twebwe. Ntawakwiriye uzigira mwara, ntawakwiriye azigira kugwa n'isoni. Iri jambo ribohore umuntu wese ubijwe intambara z'urudaca, kandi mwuka wera w'imbaraga abaremera amashimwe, mwuka wera w'imbaraga abarwanirire, mwuka wera aze mu ruhande rwa buri muntu wese amwigishe, amubane nawe kandi amuyobore inzira yo gukiranuka. Jambo rirabisobanuye cyane ngo erega Imana niyo buhungiro bwacu, ni umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Intambara abantu bose bafite uzibakize kuko Imana y'urukundo. Ndagushimiye kuba aremeye amashimwe, mbisezeye mbifitiye icyizere ko Imana ibikoze mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, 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 amen. Murakoze cyane. Imana ibamugisha. Mwamure kuri na profeti Rukundo. Imana ibarengere. Imana ni umufasha utabura kuboneka mu byago no makuba. God bless you, God bless you.